Murakaza neza, murakaza neza, muryango muhire, murakaza neza. Chantal Akiza TV, murakaza neza, murisanga. Mwaramutse neza, mwiriwe neza, bitewe n'aho muherereye. Njyewe ni mwaramutse kubera ko ubu ngubu hano iwacu ni mu gitondo 2:21. Ni amasaha yo kandi maze kwitegura ngiye kujya mu kazi, ariko uyu munsi ni umunsi wo ku wa mbere. Ubushize nagize amasengesho ku wa gatatu yayandi yo gusengera abana. Nkora audio ndi gusenga, turi gusengana dusengera abana, abantu barayikunze cyane. Kuri Facebook barayikunze, kuri WhatsApp barayikunda, abantu benshi bayisharinze barayikunze cyane, barambwira ati noneho uzafate na audio uri gusengera urugo rwawe. So rero iyo uri gusengera urugo rwawe, kubera ko urugo ntabwo ruba muri wenyine, urubanamo n'umugabo, ni byiza yuko usengana n'umugabo wawe cyangwa umugore wawe, bitewe n'uwo uri kumva iyo audio muri uyu mwanya. Hanyuma rero iyo ufatanye, ufatana n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe mu biganza, mwarangiza mugasengana. Ariko ngiye kubikora muri uyu mwanya, ndagira ngo buri wese uri kunyumva muri uyu mwanya wumve ko ufatanye n'umutware wawe mu biganza, wumve ko ufatanye n'umugore wawe mu biganza, nubwo ataba akunda gusenga, ariko ndagusabye ngo mu mwuka, kuko umugore, amasengesho y'umugore arakomeye cyane ku mugabo we, amasengesho y'umugabo arakomeye cyane ku mugore we. So reka tubohoze ingo zacu, reka tubohoze ingo zacu, dusengere ingo zacu. Nubwo umugabo wawe adakunda gusenga, niba umugore wawe yaba adakunda gusenga, ariko ndagusabye ngo umusengereho kugira ngo umute, kubera ko aragukeneye muri uyu mwanya. Ho kugira ngo umute, wamusengera kugira ngo Imana imurokore, hanyuma urakore n'urwo rugo rwanyu, sibyo? Reka tuje twumvikane, reka noneho dusenge. Iri sengesho ni isengesho riba ritoya cyane, kuko mu kanya ngiye kujya mu kazi, amaze kwitegura ngiye kujya mu kazi. Rero tugiye gusenga nta muri uyu mwanya. Wumve ko niba wegereye umutware wawe umufata akaboko, niba wegereye umugore wawe umufata akaboko, noneho dukomezanye dusengane. Ngaho dusenge. Uwiteka Mana yacu, Uwiteka waremye isi n'ijuru, turagushimira ubwiza bwawe, icyubahiro cyawe, ubutware bwawe, ubushobozi bwawe. Haleluya! Uri Imana ikomeye, uri Imana ikora iby'abana b'abantu badashobora gukora. Iyo utegetse birakomera, wavuga bikaba. Data mwiza, dore turi imbere y'amaso yawe, gitare cy'amahanga, tugushimira kubwo byinshi wadukoreye, Mana mu ijuru, kubwo wa Mana waduhuje n'abagabo beza, Mana mu ijuru, kubwo waduhuje n'abagore beza, gitare cy'amahanga, maze wa Mana we ukabikora tukabana nabo mu nzu, Mana mu ijuru. Turabigushimiye, gitare cy'amahanga, ko waraduhaye abagabo, ko waraduhaye abagore beza, gitare cy'amahanga. Ibyo turabigushimiye, nubwo byaba bitameze neza mu rugo, wa Mana we, ariko bimeze neza, wa Mana we. Ni ukuri, gitare cy'amahanga, nubwo byaba bitameze neza, gitare cy'amahanga, ariko byigeze kumera neza. Data mwiza, turagushimira rero kuba, wa Mana we, hari uko byigeze kumera neza, nubwo turi muri uyu mwanya, wa Mana we, niba hariho abantu, wa Mana we, muri uyu mwanya nshobora kuba ndi gusengana n'abantu bafite ibibazo mu ngo, data mwiza, ariko gitare cy'amahanga, no kuba warabahuje, data mwiza, no kuba bari kumwe muri uyu mwanya, mwana wo mu ijuru, n'ishimwe naryo rikomeye, gitare cy'amahanga. Urakoze kwakira amashimwe yacu, data wo mu ijuru. Dore turi abana b'abantu, umwana w'umuntu areba agacumura, yatekereza agacumura. Gitare cy'amahanga, turagusabye ngo utubabarire ibyaha byacu, wa Mana we, akanini gato, ibyo twibuka n'ibyo tutibuka. Gitare cy'amahanga, ubikore kubw'urukundo rwawe, kubw'imbaraga zawe. Haleluya! Urakoze kubyumvishe kandi kubikoze, Mana mu ijuru. Dore uyu munsi ni umunsi wo kuwa mbere, Mana mu ijuru, ni umunsi wo gusengera ingo zacu. Data mwiza, tuzanye ingo zacu imbere yawe, data wo mu ijuru. Turagusaba, data mwiza, kugira n'urukundo hagati yacu, gitare cy'amahanga. Turagusaba kumvikana muri byose, gitare cy'amahanga. Turagusaba, wa Mana, uturinde intonganya mu rugo rwacu, gitare cy'amahanga, ahubwo ukomeze kuduhereza umunezero, data mwiza. Ni ukuri, gitare cy'amahanga, muri uyu mwanya ndi gusengana na buri umwe uwo ari we wese, data mwiza. Ndi gusengana n'umugabo, ndi gusengana n'umugore, data mwiza. Umugabo yaba afite umugore, wa Mana we, amubuza amahoro, amubuza amahwemo, data mwiza, ndasaba, wa Mana we, umunezero mu rugo rwawe, Mana wo mu ijuru. Uyu munsi wa none, gitare cy'amahanga, nataha, data mwiza, umugore amusange neza, Mana wo mu ijuru, umugore amwakire neza, gitare cy'amahanga, amuha akabizu ko kwitama. Rama, gitare cy'amahanga, ni ukuri gitare cy'amahanga, maze wongere ugarure umunezero muri ruriya rugo, Mana mu ijuru, wongeremo urukundo, Data mwiza, wongeremo wa Mana guseka umunsi ku munsi, gitare cy'amahanga, wongeremo kumvikana muri byose, gitare cy'amahanga. Urakoze kubyumvishe kandi kubikoze, Mana mu ijuru. Ndakwereka umugore ubabaye muri uyu mwanya, Mana mu ijuru, umugore turi gusengana muri uyu mwanya ubabaye, Data mwiza, umugore ufite amarira menshi muri uyu mwanya, gitare cy'amahanga. Ndagusabye ngo umanuke umwubakire, Data mwiza, muhe urukundo, gitare cy'amahanga, muhe urukundo hagati n'umutware we, Data mwiza, umutware we, gitare cy'amahanga. Mu gihe ari bwinjire mu nzu, Data mwiza, yinjire n'umunezero mwinshi cyane, yumva ashatse guhobera umugore we, yumve wa Mana w'umugore we n'igitangaza, Data mwiza, umugore waruta abagore bose bo ku isi, gitare cy'amahanga. Nk'uko wabahuje, Data mwiza, igihe wabahuzaga byari iby'urukundo, Data mwiza. Nubwo bimeze nabi muri uyu mwanya, Data mwiza, ariko bigeze gukundana, Data wo mu ijuru. Garura wa munezero wa Mana mu ijuru, garura rwa rukundo rwa mbere, wa munsi yamubonaga bwa mbere, Mana mu ijuru, akumva aramukunze, akabonamo umukobwa w'igitangaza, akabonamo wa Mana we, Data wo mu ijuru. Gira icyo ukora muri ruriya rugo, Data mwiza. Ndarukweretse, Data mwiza, wowe uraruzi, urarusobanukiwe, gitare cy'amahanga. Ntabwo nzi ngo ziri hano wa Mana turi gusengana nazo, ariko wowe urazizi, urazisobanukiwe, Data mwiza. Tanga umunezero mu ngo nyinshi, Data mwiza. Tanga wa Mana we icyubahiro mu rugo, Mana mu ijuru, kubahana bidasanzwe hagati y'abantu, kumvikana wa Mana bidasanzwe muri byose, gitare cy'amahanga, mu byerekeye financial, Data mwiza, mu byerekeye amafaranga, Data mwiza, mu byerekeye iby'urukundo mu rugo, Mana mu ijuru, mu byerekeye ku bana, Data mwiza, umugore n'umugabo bafashanye kurera abana, Data mwiza, umugore n'umugabo bumvikana muri byose, Mana mu ijuru. Ni ukuri utanga umunezero muri ruriya rugo, Mana mu ijuru. Uhereze wa Mana we buri umwe wese uri gusengana nanjye kuri uyu munsi wa mbere, Mana mu ijuru, uyu munsi wa mbere, Mana mu ijuru, ingo nyinshi zirokoke, gitare cy'amahanga, ku bw'aya masengesho, Data mwiza. Ngo rero komeza gutanga urugo mu ngo nyinshi, Mana, komeza gutanga wa Mana we, Mana nyir'utwara, Mana nyir'ubushobozi, komeza gutanga umunezero mu ngo nyinshi mu izina rya Yesu. Komeza gutanga urukundo mu ngo nyinshi, Mana mu ijuru, kubahana mu ngo nyinshi, gitare cy'amahanga. Ndakwereka, gitare cy'amahanga, kumvikana muri byose, gitare cy'amahanga, nicyo cyangombwa, Data mwiza. Mu biganiro, Data wo mu ijuru, umwe naganiriza undi ntakamushihure, umwe nabaza undi iki ngiki ntakamushihure, ahubwo wa Mana babe wa Mana we babe umwe, nk'uko wa Mana we umugore n'umugabo babaye umwe, gitare cy'amahanga. Ubikore kubw'urukundo rwawe, ubikore kubw'urukundo rwawe, gitare cy'amahanga, ubikore kubw'imbaraga zawe, Data mwiza. Kubw'aya masengesho nsenze muri kino gitondo, wubake ingo nyinshi, Data mwiza. Tugusabye rero tukwizeye kandi tuzagomba kubikora mu izina ryawe Yesu, amen, amen, amen. Urakoze Yesu, haleluya. Ya rero mugire umunsi mwiza. Iri sengesho mwarisangiza buri muntu uwo ari we wese. Wowe niba uri kumva audio yanjye uyu mwanya, yisangiza undi. Ndaza gushakisha ukuntu ushobora kuba nayeditinga nkayishyira kuri YouTube. Wowe uri kuyumva kuri YouTube, yisangiza undi kugira ngo ingo nyinshi zubakike hagati yacu. Wubake urugo rwa mugenzi wawe. Niba uzi ko mugenzi wawe afite ibibazo mu rugo, iri sengesho rirashobora kuba ryanamufasha, nubwo wari mwohereje rirashobora kumufasha mu bintu udashobora kuba wamenya. Ngaho rero gira ukorere uwo mugisha. Kandi nanjye mujye mukomeza kunsengera, Imana inkomeze kurushaho, kuko uko nsenya shitani nayo iba ishaka kunsenya, ariko turi hamwe munsengera nanjye nsenga, nzi ko tuzarwana kandi tuzatsinda ingo zacu. Ibi bintu byo kwicana biri mu ngo turashaka kubikuraho mu izina rya Yesu. Ibi bintu byo kugirana umushiha hagati y'umugore n'umugabo, umugore n'umugabo ntibumvikane mu buryo butumvikana, byose bikavaho. Rero ndabasabye mumbere amaboko bya nicyo nabasaba, kubera ko ngiye ku giti cyanjye ntabwo nshobora gusensibiliza ibikorwa byanjye nkora njyenyine, ahubwo nkeneye mwebwe. Rero mukore share, musangize abandi bose. Abari kuri YouTube mulayikinge, abari kuri YouTube mukishyire commentaire, musharinge n'abandi bose. Ni ukuri biraba by'umugisha cyane. Imana ikomeze kuba mpera umugisha, ndabakunda cyane. Yari Chantal Hakiza nk'uko bisanzwe. Bye bye.